cya gitaramo ngo hari abantu bazagitera inkunga muri comment naweze mbibona kimwe ngo uzazana ngo ibyuma harya ngo ni ngo bya rutura ibi nkubwira n'ukuri amu apostle Joseph I have Holy Spirit I have money gusengera umukuru w'igihugu n'igihugu nka apostle Yongwe abantu birwa batera amabuye donc tubwiza ukuri ku mutima nda apotere Joseph ndi gusengera igihugu ndi gusengera umukuru w'igihugu ndi gusengera inzego za leta sibyo ntahita ibirimo rero kuko ibyo ndi gukora ni inshingano ntahita ntahita irimo mwaje gusarura mu murimo w'Imana abantu bakoresha iyo mvugo ahubwo muze gukora commentaire mu byandike cyane abakozi b'Imana basarura mu murimo w'Imana kuko utubari turi mu mujyi wa Kigali turusha ubwisha madina hari iyo umuntu apfuye byose beje iyo abantu batanga amatu nubwo ari abashumba bayajya baba bari guha Imana ndanira na Rutangarwamaboko yaravuze ati kuzuka umuntu azuka iyo yabyaye umwana mwijuru ntabwo habaho arabihakana wa mugani bazagorerwa hehe nimba mwijuru ntahabaho Rutangarwamaboko naramukurikiye ariko akubwira ko asenga iyihe Imana buriya kuva ku rwego rwanya kwa president wa Republika wumvise abayizera Imana ahubwo afite n'itorero abarizwamo ariko kano ni sawa niba umuntu yumvira ari ry'umutima we nibineza neza bye byagura Barabas ahubwo azagura eshatu Oh yeah, kasi episode niko nitwareka nezere ko umeze neza cyane uko ikibiganiro bya Max TV nkwifurije kumva umeze neza cyangwa se wishimye kubera ko rimwe na rimwe hari gushora kuba ufite byose wifuza ariko ukumva umunezero w'umutima cyangwa se ibyishimo ntabyo ufite ariko nimba utishimye none ufunguye kino kiganiro reka nkwifurize kwihangana no gukomera kubera ko uraza kuza kumera neza uyu munsi cyangwa se undi munsi ukurikiye niko ubuzima bumeze abantu bari mu Rwanda n'abari hanze y'u Rwanda reka nkubwire ngo kora subscribe nimba utarayikora kugira ngo ibiganiro byacu bijye bikugeraho mu buryo bugoroshye umuryango mugari w'abantu bamaze kwiyandikisha ni benshi cyane no kuri ndabashimira cyane mu buryo budasanzwe ngize amahirwe yo kongera guhura na apostle twakoranye ikiganiro ejo bundi muragikunda mu buryo budasanzwe nanisegura ku bantu batari banyuzwe nibyavugiye mu kiganiro cyangwa se nibyanditswe mu kiganiro kubera ko buri muntu wese yakora amakosa ariko buryo wamenye ko wakoze amakosa ugasaba imbabazi nkeka nta muntu utababara nta muntu udakora ikosa dusabye imbabazi apostle ngeza amahirwe yo kongera kukubona nkwakire nanone kuri Max TV reka natwe twakira abatwumva tubabwira ko tutarahindura imvugo ni ya yindi nyine ese kufite akanyamuneza kenshi mu gihugu kirimo amahoro n'umutekano mu gihugu ndi kwataka nanjye bakambira ngo ataka mu gihugu buzima buhinduka ubwo bwije uko bukeye ngomba kwigirira ikize ntago bakwataka wese urateka ariko nawe baragwanda ataka ntabwo babura ariko iki imbaraga ziri mu kudacika intege niho hari ibanga ubona abantu ya magambo tubwira abantu ngo nzakomera nzagera kure ndi umutsinzi ndi umunyembaraga ukigirira icyizere ubona umubare munini w'abakwataka bakoze iki apostle umubare munini w'abakwataka banziza yuko babona bitankwiriye ariko ntibananyereka bo bikwiriye banziza ko babona bitankwiriye ntakwiriye kugenda n'imodoka n'uwahahandi ntakwiriye kuba mu nzu nziza ntakwiriye kuvuga ko azakora ibintu bikomeye bandebera mu ishusho yaho navukiye n'ubuzima nabayemo bakumva ko bitankwiriye hari abantu bagenda bahamya ineza yawe bakagenda bahamya ibikorwa byawe bakagenda bahamya ibitangaza byawe mu biganiro ukora aho unyura mu bantu ariko nanone hari igihe haziramo n'abandi bavuga bati ni umutekamutwe abandi bati ni umukozi w'Imana wemewe nk'ikiganiro duhera gukorana comment nyinshi nabo navuga ati umukozi w'Imana amagambo yawe arankijije amagambo yawe aranyomoye ariko none ntago haburamo abandi bantu bavuga bati uyu mukozi w'Imana byageze gutya na gutya iyo uhuye n'izo comment zose ubigenze ute abo ni ikimenyetso cy'uko ndi mu muhamagaro buriya mu muhamagaro bose bagukomeye intumwa bagukomeye amashyi ntabwo waba uri mu muhamagaro hanyuma rero wanyangaje muri aka kazi ke umukoresha wanjye mukuru Kristo Yesu
bamwisebeze buri bamwita umutware w'abadayimoni bamutera amabuye kugeza ubwo bamwisha urupfu rwo kumusaraba. Iyo ubonye rero abantu bamwe bakora komanteri imwe abandi ukabona bakwatatse, hari abagutera gusenga, hari n'abagutera gushima, hari n'abagutera gukora vuba vuba. Genda reba aho mva naho ndi kujya, ndebe ko abantu bari gukira ari kubohoka, nanarebe ko ndi gutera imbere na bya bikorwa byanjye biri kwaguka. Iyo rero wahamagawe n'Imana ntabwo urara muri komanteri usoma bagututse abakubwiye nabi, ahubwo iyo waumvise bakoze komanteri mbi cyane bigutera murare yo gukora cyane, kuko wabonye ko hari abantu benshi bakikurwanya ndetse bagafata n'igihe cyo kwandika kugira ngo wamenye neza Imana usengwe yariyo, banamenye ko uri umugabo utabasha gucika intege. Cya gitaramo ngo hari abantu bazagitera inkunga muri komenti nahoze mbibona kimwe ngo uzazana ngo ibyuma harya ngo ni ngo bya rutura ibyo ibi nkubwira n'ukuri. Amu Apostle Joseph. I have Holy Spirit. I have money. Umba. Hey, you have money and you have a Holy Spirit. Umba, Jesus is the number one. I know the two step power of God. Ngo gute? Ntabwo nsubiramo. Hari haciyeho ngombwa. Hari haciyeho ngombwa. Izina rya Yesu rifite imbaraga kandi rifite ububasha ku muntu uwo ari we wese. Iyo wizera Imana ikubera Imana yo kwizera. Reka mbwire abantu ngo ibyo navuze ntabwo nari nasinze kuko sinywa inzoga. Ibyo navuze sinari nanyweye itabi, nari mu muhamagaro w'Imana. Uyu mwaka nzatangaza bimwe abantu bafitiye amatsiko kuri televiziyo. Nzatangaza Yongwe TV, nzatangaza Yongwe Hotel, nzatangaza Yongwe Kofi. Mu mpera z'uyu mwaka nzakorera igitaramo mu rusengero rwa Horebu Church rwubatse rugaragarira abantu bari bo bose. Kandi Imana ntiyubaka gace cyangwa akantu gateye isoni, ihurutura ikintu kinini kacyubaka kingana n'uko wizeye. Hanyuma umwaka wa 2023 uzaba umwaka wo kubaka imbaraga n'ubushobozi. Mu kwezi kwa mbere, hagati y'ukwezi kwa mbere n'ukwezi kwa kabiri, mu mwaka wa 2024 nzajya muri Shini ku ruganda rukora insitirima. Nzaza n'ibyuma n'ababifite nzabakosora, birabasaba kuzajya kugura ibindi. Sibyo? Abayifite nzabakosora, bizabasaba kujya kugura ibindi. Nzaza n'icyo bita imizindaro. Imizindaro ni bya byuma bazamura hejuru bakoresha sheni zibizamura hejuru n'imodoka ibipakiye. Ariko muri komenti nabonye arabavuga bati ntabwo ibyuma by'imizindaro bicyaye ngo ibyo ni ubuturage Yongwe. Iyo abantu bafashe Apostle bakamwita umuturage kubera ko yavuze ko azazana ibyuma by'imizindaro. Wamenya uwanyise umuturage arinde. Ninde se utari umuturage? Utari umuturage mu Rwanda ni umuturage wa Amerika kuko atuye muri Amerika. Utari umuturage oya baba bashaka kuvuga ko ubwo umuntu adasobanutse iyo bavuze ibyo. Iyo bavuze ngo umuntu ni umuturage bari yantekereza kuri icyamwe umuntu avuga ko ndi umuturage agasobanuka nkanjye. Byafasha isi n'amahanga byanabohora abantu. Abantu bata n'ubundi ndi umuturage kuko ndi umuturage w'igihugu cy'u Rwanda. Sibyo? Hanyuma rero sinzi kereka bashaka indi mvugo bakoresha. Buri muntu wese ni umuturage mu gihugu atuyemo. Iyo bavuga ibyuma by'imizindaro ntabwo ari bya bibafure binini. Ibintu uzumva mvuga byose mba mfite igishushanyo cyabo. Hari bafure ishobora kuba ingana nk'aha nicaye ariko ikaba yageze ijwi ahantu bimwe binini cyane bitayageze. N'ibyuma biri kuri karite y'ibizaba bigezweho muri uwo mwaka. Kandi ntabwo ari ushinzwe kubigura. Hari abashinzwe kubigura bazi iby'ibyuma. Ntabwo nzijyana. Ntabwo uzijyana. Ako karagaciyemo Apostle, reka twinjire mu kiganiro nyirizina imwe mu mpamvu yatumye mvuga nti reka nongere nganire n'umushumba uyu munsi. Uyu munsi hateganyijwe amasengesho ni ku nshuro ya 27 yakabere ku nshuro ya 28 na amasengesho ahuza umukuru w'igihugu n'abayobozi bakomeye inzego zikora ndetse n'amasosiyete sivile abanyamasenge abayobozi b'amadini abanyamafaranga n'abandi inshuti z'u Rwanda bakaza bagateranira i Kigali mu masengesho yo gusengera igihugu. Ni ibintu byatangiye muri 1995 ubwo bari gusengera igihugu ndetse banakereka Imana banereka abayobozi b'igihugu bakereka Imana ndetse no kugira ngo mu by'ukuri
igihugu bakereka Imana uyu munsi bikorwa kugira ngo bishimire ibyo bageze umwaka bashize ariko kandi nanone bereka Imana igihugu mu byo bateganya gukora mu mwaka uzakurikira ndetse banereka Imana abayobozi b'igihugu urumwe mu bantu bazaba ari muri icyo gikorwa uzaba uri gusengera igihugu nawe nk'umwa poso ukomeye muri iki gihugu reka tubanze turebe iby'iki gikorwa ubundi iki gikorwa mu byukuri kiba ari ngombwa hari igihe nyine bakomenti bati ese ibi ntago biba ari ngombwa ese ko mu bindi bihugu bibidakorwa ese kubera iki biba mu Rwanda donc muri comment ndavuga nti reka nongire negere aposo nawe numwe mu bantu bagomba kuzaba ari kwereka Imana kino gihugu kubera iki ubundi bari ngombwa reka tubanze tubwira abantu ko ndumva ari nk'inshuro ya 27 niba ntibeshye yego iki gikorwa gitangira gitangira rero cyatangijwe na bamwe mu bashumba ariko uyu mu iki cyifuzo bakigeza ku bayobozi b'igihugu cyacu kuko igihugu cyari kivuye mu bihe bibi yego cyari kivuye mu bihe bibi bya genocide yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 abantu bafite ibikomere byinshi mu buryo bwagaragaraga igihugu cyarasenyutse gitiniwe imbaraga zo amaboko yo kucyubaka ibikorwa bimwe haba ari mu rwego rw'umutekano haba ari mu rwego rw'imibereho myiza y'abaturage hari ibibazo by'impunzi zari ziri nyuma y'igihugu igihugu cyari gifite ibibazo byinshi mu gihe rero igihugu cyari gisotse muri ibyo bibazo hagombaga gukora imbaraga ebyiri hagombaga gukora imbaraga za mbere z'ubuyobozi bwiza twari tumaze kubona kugira ngo abantu nyine bashyireho inzego zishobora kuyobora igihugu mu buryo bwa politiki zigahuza zigabasha kwigisha no gushyiraho umurongo mwiza w'ubuyobozi bw'igihugu icya kabiri hagombaga kuboneka imbaraga z'abanyamadini cyangwa se itorero ry'Imana kugira ngo basengere igihugu byatanze umusaruro rero hari abakize ibikomere binyuze yuko leta yabegereye ibaha ubushobozi irabaganiriza irabavura mu nzego zitandukanye hari n'abandi bagombaga gukira ibikomere binyuze mu ijambo ry'Imana binyuze mu madini binyuze mu matorero atandukanye niyo mpamvu rero iki gikorwa cyatangirijwe bavuga ati nibura leta nikore inshingano zayo ariko natwe abapastoro abashumba baposo abayoboye amadini tugira umunsi wo guhura ahandi cyagize imbaraga cyane kigitangira cyagiye gihabwa imbaraga mu gihe cyo gusengera amatora ya nyakubahwa perezida wa Repubulika tubabwira ngo niba igihugu kivuye kuri uru rwego kikagera kuri uru rwego dukeneye ko nanone hongera kubaho ubuyobozi bwiza budasubiza ahantu aho bari baturutse noneho ro hagatumirwa n'umukuru w'igihugu nawe akabyitabira n'inzego za leta ku bufatanye abantu bagahurira muri Serena Hoteli bagahurira hano hatandukanye muri convention icyo gihe yari itaraza hanyuma hakabaho amasengesho bituma rero yari nka motivation ku bashumba kubona umuyobozi w'igihugu inzego za leta zubahiriza ayo masengesho bwari ubumwe gukorera mu bumwe byatumye bigaragaza yuko leta nayo yemera amasengesho kuko inzego zayitabiraga pastoro nawe cyangwa umushumba runaka agatanga inyigisho baraho bakabyumva bwari uburyo bwo gufatanya mu maboko kugira ngo huba ku gihugu byatanze umusaruro byatanze umusaruro hanyuma haba hakorerwamo ibiki muri kino gikorwa haba hakorerwamo iki iyo mwahuye n'abayobozi bakomeye haba hakorerwamo ibiki icya mbere intego nyamukuru habamo gusenga gusenga kuko buriya igihugu kiyoborwa n'umwami n'umutambyi n'umuhanuzi niba rero umuhanuzi ashobora gusenga wenyine hakaba igitangaza noneho umwami nawe noneho umwami yaje n'umutambyi n'umuhanuzi bose bagahurira hano babwira Imana bafite intumbero imwe yo kugira ngo ubake igihugu kizima gifite umutekano umwe gifite iyerekwa rimwe kandi bari kugisengera iri sengesho ruyu uba ari umunsi ukomeye ni umunsi ukomeye bigira imbaraga ndetse bishobora kuzana n'irindi yereka umuntu atibwira adatekereza kuko habayeho kwicisha bugufi ni igikorwa cyo kwicisha bugufi kiba cyabaye kuko yaba ari wa muyobozi w'igihugu baba ari babandi bibyegera byiwe baba ari
numutambyi n'umuhanuzi baba bagiye kubwira Imana ngo ni wowe Imana yabikoze ni umunsi wo kubwira Imana ngo ni wowe Imana yabikoze dore perezida araha umutekano dufite Imana ni wowe wawuzanye iterambere igihugu tugezemo Imana ni wowe warizanye umutekano uhari ni wowe wabizanye nibindi biri imbere icyambere bashima Imana kubyagezweho icya kabiri bagasengera ibiri imbere icya gatatu umuyobozi w'igihugu hagahabwa ijambo abafite ijambo agashima akabati ibyo ari byose turabashimira amasengesho yanyu ni yatubeshejeho amasengesho yanyu yabyize umumaro ubufatanye bwanyu bwakemuye ibi n'ibi n'umunsi rero ukomeye izi za eta societe civile se n'abacuruzi bakomeye baba bakora iki muri kino gikorwa cyo gusenga hari ikintu ugomba kumenya igihugu ntabwo cyubakwa n'amategeko gusa nta nubwo cyubakwa n'amasengesho cyubakwa n'inzego nyinshi utirengagije yuko urwego rwa finance ni nayo mpamvu muri ministeri Yesu yatangije 12 ntabwo yirengagije ya finance hamwe njya mbwira abantu ko nta teraniro na rimwe Yesu yakoze batatuye iyo ushaka rero kubaka igihugu cyangwa kubaka igirize biyegereza abashoramari abashoramari aba bashoramari rero ni ukuvuga ngo uraza kwiyegereza imiryango runaka itandukanye uyitumire uriyegereza abashoramari kuko nizo mbaraga za leta zikaba na mbaraga n'imbaraga z'itorero numva ngo itorero riniri rirakomeye ni umubare munini w'abashoramari bahasengera ni umubare munini w'abacuruzi bahasengera ni umubare munini w'abikorera n'abakorera leta bahembwa menshi bafite ubushobozi bahasengera niko gukomera kwa bishop niko gukomera kwa apostle leta nayo rero byanze bikunze igomba gutumira abatera nkunga igatumira abaherwe abafite ubushobozi kugira ngo nabo boye gusigara muri iryo terambere no muri ayo masengesho ni muri urwo rwego rero bashobora gutumira imiryango idaharanira inyungu yikorera ku giti cyabo byose bagambiye kwerekana yuko uru rwego rw'amasengesho narwo leta rwemera n'umutsinzi rero yego kubera iki se muhuza amadini atandukanye guhuza urabona uburyo igihugu cyacu cyubatse ntabwo cyubatse ku idini rimwe wenda nko muri ibi bihugu by'abarabu idini yabo ni idini ya kisilamu birumvikana nubwo wagira amadini akomeye ya kiliziya gatulika wagira amadini akomeye hari za kiliziya gatulika hakaba abaproso n'abandi bafite imyizerere itandukanye ariko usanga idini riri imbere ni idini rya isilamu twebwe mu gihugu cyacu politiki y'igihugu yacu ivuga yuko idini ni nk'irindi idini nk'iririndi kandi kuba umuyisilamu n'umuporoso n'umupenekote n'umuhori buhori cace hanyuma n'ahaje burabwira ati nimuterane muhure intumbero n'imwe roho nzima mu mubiri muzima ntavangura waba haji urabwiriza abanyarwanda nta vangura waba uri apostle urabwiriza abanyarwanda nta vangura waba nawe uri irindi dini rivuye foromo runaka uraza ubwiriza abanyarwanda nta vangura kubera politiki yabanje aho yatugeze n'ibyo yakoze mu Rwanda niyo mpamvu rero twebwe abanyamadini wo mu Rwanda bashobora guhura bagasenga bakicarana bagasenga kandi kingiki nubwo abantu bagihuza n'ubuhanuzi bwa Matayo bakagihuza n'ubuhanuzi bwa Danyeli nge ntabwo ariko nkibona hari ibyo gishobora kuturinda isi yose mihugu bitandukanye by'abarabu hari intambara zishingiye ku idini bantu bakahakavuka imitwe y'inyeshyamba hakaba bagacura ibitwaro bya kirimbuzi bakica ikiremwa muntu bishingiye ku idini ndetse ukanasanga iryo dini ntirinemerera yuko abantu batizera kimwe bashobora gushinga amatorero cyangwa amadini mu Rwanda rero ntabwo tuzigera tugira intambara y'amadini biragoye intambara y'amadini ntabwo byakunda kuko politiki baduhaye ivuga yuko idini ryawe uwejejwe mu idini ryawe uyobora abayoboke bawe mu kubaka igihugu unabayobore mu gusenga iyo mana yawe ariko utabangamira irindi dini riri hirya yawe
Niho bahereye batubwire bati ni mugure imirinda nkuba, mugure imirinda nkuba kandi dufite n'imirinda satani. Mvuga ko gasetse dufite umurinda satani ati mugure n'umurinda nkuba. Kugira ngo idini ryawe n'imisengere yawe yoye kubangira mugenzi wawe, kubangamira mugenzi wawe. Ukore isuku, ubake parikingi, ugire urusengero rwiza rutazagwaho abanyarwanda. Ariko usenga Imana yawe mu myumvire yawe. Ariko utaba uterekana ku idini ryawe riruta yandi madini kwa abantu bose bashobora kuba abayoboke babo. Wakiriye gute kuba uri mu bantu bagiye kuba se kuruhembe, reka mvuge ngo kuruhembe rw'imbere ukaba ugiye gusengera kino gihugu kugira ngo ushimire Imana ibyo twageze umwaka ushize, ariko nanone wereke Imana igihugu cyawe ibyo bazageraho, ibyo twifuza kugeraho mu minsi iri imbere, ndetse no gusengera umukuru w'igihugu. Gusengera umukuru w'igihugu n'igihugu nka poso Yongwe abantu birirwa batera amabuye, tubwize ukuri ku mutima. Uruhembe ndumazeho imyaka 27. Ntabwo ari igikorwa ntangiye umunsi, ni igikorwa mazeho imyaka 27. Ni n'igikorwa narahiriye. Iyo umuntu rero ari gukora ibintu biri mu nshingano ze, ntabwo arega agatuza avuye ngo nabaye igitangaza. Oya, uri minisitiri, uri gukora inshingano wahawe muri minisitiri. Uri komiseri wa polisi, uri gukora inshingano wahawe, nizo zikwitirwa zina rya komiseri wa polisi. Ndapo Tere Joseph, ndi gusengera igihugu, ndi gusengera umukuru w'igihugu, ndi gusengera inzego za leta, sibyo? Ntahiti birimo rero, kuko ibyo ndi gukora ni inshingano. Ntahiti ntahiti irimo, ntabwo umunyamasengesho arya hiti. Gusenga ni igikorwa cy'ibanga. Ushobora kurya hiti ukavuga ngo njyewe nsengera igihugu cyanjye, ugasanga hari agakecuru kari mu Ruhengeri ariko ugasengera igihugu kukuruta. Oya, ibyo ni inshingano za poso, gusengera igihugu, gusengera isi n'amahanga, gusengera abari mu ntambara, gusengera abari mu kaga. Subiza abandi ba poso n'abandi ba pasiteri n'ababishopu bagenzi bawe bo winda batazaba bari kugira uruhare rukomeye cyane muri iki gikorwa, bagiye kwita bavuga bati uyu nguyu donc bagiye kwita batishimira icyo gikorwa ugiye kumaramo iminsi cyo gusengera igihugu. Urumva igikorwa cyo kumaramo iminsi, ntawe uvuga ngo nasenze iminsi 7, nasenze 20. Ariko urumva ni ibintu bidasanzwe. Ese wamenya undi ari muyinga? Ahubwo reka nshishikarize ba poteri bagenzi banjye, intumwa nshishikariza abavuga butumwa, abantuzi, abanyamasengesho, turacyari ku ruhembe rwo gusengera igihugu cyacu, turacyabifite nk'inshingano, ndetse hari n'abazavuka nyuma yacu bazabikora kubiturusha. Turi abatoza rero. Iyo utoza abantu rero ushyiraho umurongo mwiza bazagenderaho, kandi iyo utoza abantu ntiwigira hatari, uravuga ati ni inshingano zacu. Reka nshimire ahubwo amaze imyaka 27 basengera igihugu. Mbabwire ko hari icyo Imana yakoze muri iki gihugu. Nshimire n'abayobozi bacu vuba ku rwego rwanya kwa Perezida wa Repubulika, witabira amasengesho adashingiye ku idini, yarangiza akajya gusenga akifatanya n'abapasiteri n'abashumba n'abayobozi b'amadini, akabereka ko yemera imbaraga z'amasengesho. Ibyo rero nibyo navuga, ubundi ntahita ibirimo ni inshingano. Nukuri nukuri ntahita ibirimo ni inshingano. Hiti biriyeze gusenga cyara abapasiteri. Gusenga ntabwo ari umumaro wa hiti, gusenga ni umurimo wo kwibabaza. Ubwira iki kubavuga ko ari doko hari abayifata nka hiti mu bandi bakoze b'Imana bagenzi bawe? No muri commentary njye mibona bati abakozi b'Imana ntangiye gukemanga umurimo wabo, bamwe baje gushaka hiti, abandi baje gushaka amafaranga mu murimo w'Imana. Iyo babavuze ibintu nk'ibyo ziriya ni hiti. Umunyamasengesho nta wumumenye. Umunyamasengesho ntabwo yidekarara. Umunyamasengesho ahembwa n'urwego rwamwohereje gusenga. Kujya kwereka abantu ko yirije ubusa iminsi 40 cyangwa kujyana kamera mu butayu uri kwigaragura hasi, ibyo ni ubufarisayo. Ni ubufarisayo. Ni ubukonikoni. Ntabwo ari igikorwa cy'amasengesho. Biraba ngo nusenga ujye mu cyumba cyawe wiyirize ubusa, hanyuma wisiga amavuta. Ndetse nibyo wari kujya ubiha abakene, nunabiha n'abakene kandi ntuzane kamera ngo dore nagaburiye abakene ndi mu masengesho. Icyo gikorwa rero ni igikorwa kimeze nka forode.
forode urabyumva iyo umuntu acuruza forode ntaje nabati dore mfite forode nyambukanye umupaka nyigirira Kigali ngeze igatuna ngeze mu mugi ni muze muyigure usenga nawe rero abakora igikorwa kibanga azagororirwa ahubwo ibimenyetso by'uko asenga ni imirimo y'Imana ni ibitangaza na amavuta akurura no kuva ku rwego yinjira ku rundi rwego ababikora rero ntibarazamuka mu rwego rw'amasengesho nta munyamasengesho rero ugahita nubwo bakugaragaza imbuga nkoranyambaga zakugaragaza uri gusenga uri ibwami cyangwa uri ku mutambyi mukuru cyangwa uri ku muhanuzi mukuru uri ku muhanurira ntabwo byaba ari hiti waba uri gukora ibintu muri mu nshingano zawe nyakuba president wa republika yavuye hano akajya Rubavu akajya Musanze cyangwa Ngororero gukemura ibibazo by'abaturage ntabwo ari hiti ni ibintu biri mu nshingano ze yarahiriye umunsi afata ibirangantego by'igihugu yagiye gukora ibintu biri mu kazi ke ndamutse rero mfasha amasengesho yo gusengera igihugu ntabwo ari hiti ni ibintu narahiriye ko nzasengera igihugu uzasengera igihugu abagiye kubyita hiti ubu arabagiye kuvuga ati Yongwe aboneye hiti ku masengesho yo gusengera igihugu ugiye kubyita hiti uwo ntazi gusenga icyo ari cyo ikintu cyakubuza kunywa amata uyafite mu gicuba mu rugo ikintu cyakubuza kurya inyama mu rugo bazitetse ikintu cyagukura mu gitanda cye nziza muri shambure yawe ukarara ku musambi ikintu cyatuma uva mu mugi ukajya umugore wawe ugasiga umugore n'abana ukamara iminsi urara mu ishyamba cyangwa ibyo ntabwo ari hita ni igikorwa cy'ubutwari ni igikorwa cy'ubutwari gikora kandi abantu Imana yahaye umuhamagaro abantu bose ntabwo ari abantu bose ubona habura iki kugira ngo abakozi b'Imana mu Rwanda bakuri murimo wabo ariko nanone ntibabe babantu babayeho nabi ariko nanone abakristo ntibabone nkaho abakozi b'Imana baje gusarura no gukama intama bashumye kuko hari igihe uzana umukozi w'Imana ngo ababwire ubwiza bw'Imana ariko nanone ugasanga harimo abantu bakivuga ngo ya ibyo ni ubutekamutwe ngo ubwo ni ububandi baje gusarura mu murimo w'Imana ntabwo bakigisha ijambo ry'Imana ubona byageraho ibyo bintu ushobora guhinduka mu mitwe y'abantu bigenze bite reka mpere kuri aka katancika sibyo ngo baje gusarura mu murimo w'Imana abantu bakoresha iyo mvugo ahubwo muze gukora komanteri mu byandike cyane abakozi b'Imana basarura mu murimo w'Imana ariko icya mbere basarura ni iki sibyo basarura intama ziri mu bihanamanga intama zitaramenya Yesu basarura intama bakazambura ibiru basarura abantu bari mu maboko ya Satani bakayashyikiriza Yesu iyo bamaze kubashyikiriza Yesu rero Yesu nawe abaha ingororano ega Bibiliya iravuga ngo nimwicare muruhuke mwakoze neza ubwo yavuga Bibiliya ibivuga bande ibivuga abashumba dufite inshingano zo gusarura ibisaruzwa nibyo kuko Bibiliya iravuga ngo ibisarurwa nibyinshi niko umuririmbyi yaririmbye hakeneye abandi basaruzi abapastoro bakeneye mu Rwanda hakenewe n'abandi abanyamasengesho bakeneye hakenewe n'abandi kuko utubari turi mu mujyi wa Kigali turusha ubwishi amadina hari ba nyiri utubari barusha ubwishi abapastoro indaya ziri mu mujyi wa Kigali zirusha ubwishi abanyamasengesho abayesikoro bari mu mujyi wa Kigali barusha ubwishi abahanzi n'abandi bantu bakwata kivuga butumwa ibisarurwa n'ibyishi rero abasaruzi ni bake hanyuma rero ushobora kuvuga ngo tuba turi kubasaruramo amafaranga uhinga ibijumba asarura ibijumba uhinga imyumbati asarura imyumbati ukorera minisiteri y'ubuzima ahembwa na minisiteri y'ubuzima ukora muri finance ahembwa na finance ukora muri presidence Kacyiru ahembwa na presidence kandi aba yambaye umwambaro wa presidence ukora mu murimo w'Imana nawe arasarura Paul yaravuze ngo twababibye mw'iby'umwuka natwe tubasarura mu iby'umubiri ahubwo tubahata ijambo ry'Imana tubahata amasengesho tubahata ubuhanuzi umva bakira ibitangaza bakire nabo baduhata amaturo n'ibyacumi hanyuma tugure bya byumwa twavugaga twiyubake iyo mugeze kuri ibyo niho bavuga bati aba bantu n'abatekamutwe kuki mutakwishimira ko umuntu yakiriye agakiza bikarangiriraho inde yazagororerwa iki mubitse ubutunzi bwanyu mu ijuru ahinye niko muri Mateo yavuga ahinyenzi n'ingese zitagira ibintu wariye reka nkubwire inshuti yanjye ibirayi wariye amata wanyweye umuceri wariye n'inyamura zikunda
kuko no mukanya kwa ituri kumuri kuzika. Sibyo? Azi nyama nicyo kintu. Tugendane. Uramutse ubyikoreye ugaca mu mujyi wa Kigali ntiwabibasha abantu bavuze induru. Ariko akantu keza wakoze mu murimo w'Imana uzakagorererwa ugeze mu ijuru. Iyo umuntu apfuye byose beje iyo abantu batanga amaturo nubwo ari abashumba bayajya baba bari guha Imana. Nyamanye. None se ejo bundi ndi kuganira na Rutanga uvuze kuri icyo kintu cyo kuvuga ngo abakristo bagiye ngo nibaguha amafaranga nibazakwishyuze ngo bazagororerwa mu ijuru. Nganira na Rutanga rw'amaboko yaravuze ati kuzuka umuntu azuka iyo yabyaye umwana mu ijuru ntabwo habaho arabihakana wa mugani bazagororerwa hehe nimba mu ijuru ntahabaho Rutanga rw'amaboko naramukurikiye ariko akubwira ko asenga iyihe mana y'irwanda akubwira ko asenga iyihe mana y'irwanda asenga imana y'irwanda akakubwira ko pasteli warinde cyangwa potere warinde cyangwa idini ryarinde uwo ntawe imana ye ni y'irwanda ngo ibindi byose ni uwo nyine umunsi uwo nyine niko yizera niko yizera akeneye kumenya Imana niba nacera abantu bose bari bazi Imana y'i Rwanda ariko baza kubyirwa indi Imana se w'umwami wacu Yesu Kristo baza kugenda bayimenya biriya rero bango bamenya Imana gute nta wayibabwirije azi Imana y'i Rwanda ariko igihe kirageze amenya Imana yari mu ijuru n'isi ese w'Imana y'i Rwanda ntabwo yemera Imana y'i Rwanda iyi yemera wewe ntabwo yemera ya ntabwo nyemera ariya ni amateka ni amateka abantu bubatse bataramenya Imana Imana tutagomba gushinja ntituyibwiriza ubutumwa dufite n'ubw'Imana aremye ijuru n'isi n'umwana wayo Yesu Kristo wapfuye akazuka nibwo butumwa tubwiriza umuntu rero wizera Imana y'u Rwanda utizera Imana aremye ijuru n'isi akwiriye kuvirwa n'umucyo nk'umwe waviriye Sawuli ajya mu nzira ya Damasiko kabiri akwiriye kumenya ubutumwa bwiza icyo buvuga uwo rero aramutse avuga yuko atizera urupfu rwa Yesu no kuzuka kwe ntabwo twamurenganya yabimenya gute nta wabimubwirije gatatu kabiri birasaba ko Imana izamwiyereka kandi yavuze gutyo babanyamasengesho twavuze mbere bababonye icyifuzo cy'uwo basengera umunsi izamwiyereka rero izamufata ahindukira abwira ati namenye Imana ibabarira ibyaha namenye Imana itanga agakiza namenye Imana ikiza indwara azabwire abantu urupfu rwa Yesu no kuzuka kwe kandi umuntu wese utemera urupfu rwa Yesu ntiyemere no kuzuka kwe aba afite ikibazo kinini gikomeye mu myizerere ye no mu myumvire ye kuko nta wundi bivango kuko nta handi agakiza kashobora kubonera ukeretse muri Kristo Yesu Yohani 3:16 kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana umwe wayo w'ikinege kugira ngo umwizere wese atarimbuka utizera ari wo mwana w'ikinege Yesu Kristo watanzwe ngo wizere iyo mana yamutanze ukizera Imana y'u Rwanda uburi mu mateka y'abakurambere uraza kubwira n'abantu imandwa uraza kubwira n'abantu za kiranga na za ryangombe cyane rwose uraza kubwira abantu bakuru n'abakurambere uraza gusanga rero ibyo uvuga ni amateka ariko ntabwo ari Imana ariko nabavuga ko ibindi nabyo ari amateka kubera ko byaje imbere ari ibyo ngo abazungu bazanye ntabwo abazungu aribo bazanye Imana nta nubwo aribo abazungu sibo bazanye Imana ahubwo ubwo twavuga ko abazungu baremye Imana ahubwo Imana yohereje abazungu kuza kutubwiriza ubutumwa bwiza kugira ngo tumenye Imana aka niba kumbe abazungu ntibazanye Imana ahubwo Imana yohereje abazungu abamisiyoneri b'abazungu irabahagurutse bakura za Suwede za Noruveje ibahagurutsa mu bihugu bitandukanye kugira ngo baze kubwiriza ubutumwa abari bari mu mwijima kugira ngo bamenye Imana hanyuma abantu bababwiye Imana itandukanye niyo mana y'u Rwanda yakoreraga mu mitsindo y'abami n'ibikomangoma basanga ko hari indi mana aremye ijuru n'isi ndetse bibaviramo agakiza barakizwa barabohoka ubutumwa burihuta umuntu rero ushaka kuvuga ngo we yizera Imana y'u Rwanda nta yindi mana ibaho nta rupfu rwaho nta kuzuka kubaho akwiriye amasengesho akwiriwe no kwicara akaganirizwa ariko hari n'abantu bashobora kubivuga akabivuga nawe abizi ko hari iyindi mana yaremye u Rwanda n'abanyarwanda abyirengagije
sibyo abyirengagije kugira ngo atica ibyo yubatse cyangwa abamuziho ariko naye buriya wasanga njya gusenga ati Imana waremye ijuru n'isi buriya wiherereye wenda ukajya nk'inyuma ya shambure ukamwumviriza wasanga njya ati Imana waremye ijuru n'isi undizi ndwara undindira abana urinda akazi kanje urinda igihugu cy'u Rwanda hejuru y'Imana y'iyo mana rero hejuru y'Imana rero ya Rutangarwamaboko wumvise hari Imana noneho itagarukira ku mupaka wa Gatuna itagarukira ku mupaka wa Kamembe itagarukira hano hakurya ya Bugesera Gasenyi ahubwo ikontorora isi n'ijuru iyo niyo mana tubwira wasanga se nawe kuri kuvuga nyina bitekera nayo ntiwasanga ujya inyuma wiherera ukemera ko iyo mana y'i Rwanda ibaho oya ubwo Imana naba nyihaye agace ni nko kunyita potere mu Rwanda sibyo ntabwo ndi intumwa ku banyarwanda ubwo gye ndi intumwa ku isi hose intumwa gwiza inama Imana waba uri kuyiha waba uri waba uri ku waba uyifasha ukayihinduye abanyarwanda gusa ni Imana yaremye ijuru n'isi yego yuvuga ngo Imana y'u Rwanda ubwo haba hari n'Imana y'i Burundi haba hari n'Imana ya Kongo haba hari Imana ya Australia n'intara 50 za Amerika tuba rero twarabonye nk'umunsi izo mana zose zahuye zigakora inama inama ya Imana ya Afurika Imana y'u Rwanda n'Imana y'i Burundi n'Imana ya Kongo wenda twakabaye ngo zifitanye inama Belgique mu Bubiligi cyangwa zakoze inama hehera mu mujyi wa Kigali ntibikunda rero hari Imana imwe yaremye ijuru n'isi Imana y'u Rwanda niyo Mana ya Afurika niyo Mana ya Australia n'Imana ibera hose icyarimo ntigira amoko ntigira idini ntigira umupaka ntigira uturere reka tugana ku musozo twe turi kubijyanye n'amasengesho kubera iki karagaciyemo ka Rutangarwamaboko tunamusoza kubera iki abakuru bibi abayobozi bakomeye bo mu Rwanda abasirikare bakomeye abayobozi bo mu nzego zikomeye nyakuba president wa Republika umuryango First Family yose mu bindi bihugu tujya kubonetswa na president w'u Burundi yagiye gusenga president we yagiye gusenga kubera cyano ho tuzaje tubona abayobozi bakomeye ni mu matoro ngo tubone ngo asengera hasengera hasengera president w'u Burundi we urabizi ko nyakwigendera president nkuru nziza umudamu we yari afite itorero yego kandi itorero ari ry'umudamu rari ni ry'umugabo ibugande nkekanaho hari umukobwa wa Museveni wa Museveni ufite itorero ariko abantu ntabwo bubaka politiki kimwe hari ibihugu nagiye ngiramo nkasanga uburyo bubatse politiki yabo barayubakiye mu masengesho general akakubwira ati nsengera muri iri torero ministri nsengera muri iri torero meya nsengera muri iri torero ku buryo buri muntu wese ahubwo kujya ujye mu nzego z'ubuyobozi ugomba kuba ufite n'idini cyangwa itorero usengera bigaragara iwacu rero ntabwo ariko byubatse hari icyo bitwaye inde ntabwo twavuga ko abayobozi b'igihugu cyacu bafite amadini basengeramo ariko ntibaperezanta cyane ni ngo umuntu ajye hariya aje kwerekana muri kamera gome yagiye gusenga ministri yagiye gusenga general asengira ntabwo ariko politiki yacu yubatse yubatse ku buyobozi bw'amadini yose ku igihugu cyacu cyemera amadini n'amatorero kikayaha n'umurongo mwiza agomba gukorera kabiri umuyobozi wese niba uyobora umurenge imiyoborere y'igihugu cyacu irakubwira ngo uri umuyobozi w'umurenge ayo madini yose ari mu nshingano zawe ntuzatonesha idini rimwe ngo irinde urisuzugura niba uri general mu ngabo z'u Rwanda ushinzwe umutekano w'abanyarwanda n'amadini yose niba uri komiseri w'intara uri komiseri w'abaporoso uri komiseri w'abatagira idini uri komiseri w'abayehova uri komiseri wa Pentecote uri komiseri wa Horebu uri komiseri wa Gatulika iyo rero niyo sisitemu yubatseho nimwivange mu by'amadini ahubwo muyobora amadini muyaha umurongo mwiza kandi namwe mwizera Imana impamvu rero mpamya ko abayobozi bacu bafite uburyo basenga nabo bemera amadini nuko kuva ku rwego rw'akagari kuzamuka kugera mu rwego rw'umurenge usanga n'umuyobozi w'akagari atumira amadini akorera mu kagari bagakorana inama bikazamukeza itifu umurenge na meya ugasanga arakorana n'ubuyobozi bw'amadini
bw'amadini kandi kibazo koko cyagaragara mu idini runaka intervention rapide gahita igaragara bikagaragara ku inzego ziri maso ziri maso uyu munsi rero kuba wenda tutabona urutonde go ministeri runaka sengera haje ariko turanabafite turafite ba generali basenga turafite abaministeri bafite aho basengera turafite bame yabari mu matorero basenga dufite abantu batandukanye mu nzego zitandukanye buriya kuva ku rwego rwanya kwa president wa republika wumvise abayizera imana ahubwo afite nitorera abarizwamo nubwo atarigaragaramo cyane kumanuka kugira ku rwego rw'umudugudu ico biriya bihugu biturusha nuko nyine president ajya hari ati akinjira mu itorero akerekana irya hengamiyemo general akerekana irya hengamiyemo ministre akerekana irya hengamiyemo ariko abayobozi bacu no burafite amatorero kuko kuva ku rwego rw'umukuru w'igihugu mu ndahiro urahira ufite ibirangantego by'igihugu urahira mu izina ry'Imana ngiye nyakubahwa runaka umvise president wa republika nemeye kurinda ubusugire bw'igihugu ukarahira mu izina ry'Imana yurahira mu izina ry'Imana haba hari abashumba bahagarariye Imana byerekana ko wemera Imana ko ari iguhaye ubuyobozi kwizana gufasha mu ndahiro urahiye kwesimigo ubu se president asengera he tugenda neneza sibyo kumanuka kugera ku akandi ka kabiri nakwerekana umuntu wese uburi mu gihugu haraho bigera bagakenera serivisi mu bijyanye na cace mu bijyanye n'idini none se uramutse uri perezida uzashyingirwa uzashyingira umwana yego none se ubushize ntabwo ubukwe bwabaye bubaye se ntabwo habaye gusezerana mu rusengero yego Icyo tutinjiye muri byinshi cyakwereka yuko umuntu abafite itorero ashobora kuba barizwamo n'umuryango cyahita kitwerekaho nyakubahwa ibyo ntitubize yanasezeranira muri indi torero igikuru bihita byerekana yuko nawasenga yizera n'amahame ya igirize waba uri generali none se generali hari generali utabatiri abajenerali ntibabatirisha abana babo iyo babatirishije se wigeze ubona generali yagiye muri piscine cyangwa mu mazi runaka muri Yorodani akibatiriza abana hari amadini abatiza abana babo yego komiseri wa polisi abafite aho abatiriza ahubwo ikitabaho kubera wenda impamvu z'akazi kenshi cyangwa se diplomasi mbivuge gutyo y'ubuyobozi bw'igihugu cyacu nta nuwo twigeze tubona bafunze ministri bakamwirukana ko yagiye gusenga nta na generali bahaye ibihano ngo yagiye muri egirize barasenga bafite uburyo basenga ikimenyetso n'aya masengesho aba rimwe mu mwaka ahuza abayobozi b'amadini na za cace yo gusengera igihugu yo gusengera igihugu tugana ku musonzo mu kanya gato cyane mbere uko dusengeye ikiganiro nasanze uri kureba imodoka Bruce Melody yatwayemo muhanzi Eddie Kenzo muri Uganda aje ngo bakora indirimbo uri kumbwira tese yini ya modoka ya Bruce Melody yavugishije abantu ko izaza Kigali tese ni ya Barabasi nkubwira nti nange simbizi nimba ariyo kubera iki uri kwibaza ibibazo bitandukanye ku modoka ya Bruce Melody nagaciyemo tugana ku musozo nge narebaga commentaire zirenga 200 zitandukanye z'abantu ariko cyane cyane ku kiganiro uriya mugabo yakoze hanyuma nkumva abantu barabihinduye big ikintu kinini cyane gihambaye kubera iki nyine kubera iki uwumva ko batagombaga kubigira ikintu kinini kuki utumva kitagombaga kuba ikintu kinini none isi kinini kirimo ni iki ahubwo mwebwe abanyamakuru ikinini kirimo ni iki nuko yaguze imodoka ya miliyoni 200 ndakeka ariyo mpamvu abantu babigize ikintu kinini kandi nta nubwo bisanzwe imodoka ya miliyoni 200 ntago ari ibintu bisanzwe nta nubwo ari niba nta nubwo tuni none se tubwire wenda bakora commentaire umufuka wa Bruce Melody barawuze konte ye barayize interese ibyinjira mu kwezi cyangwa mu mwaka barabize umuntu ashaka yabanza yabanza kubaka inzu yabanza kubaka company cyangwa yabanza kubaka imodoka hari abantu bari mu gihugu washyira inzu ya miliyoni 200 hariye ugashyira urufunguzo rw'igipangu ukanahashyira imodoka ya miliyoni 200 umwaka rwana turakoze kumpa inzu ya miliyoni 200 undakakubwira ati twari ibyo byondo byawe mpereza imodoka nigendera biterwa n'icyo umuntu yubatse mu buzima biterwa n'icyo umuntu yubatse mu buzima kabiri ikindi abantu bagomba gutekereza
imodoka zakorewe nde zakorewe nde iyo modoka miliyoni 200 iyo bayikoze bandika hizi najwe uzayigura baba ngo izagura abantu bavuka hanaha biza amashuri ya naya bahembwa amafaranga ya naya ufite amateka nka ya Bruce Melody ntazayigure ni modoka zakorewe abantu kandi amafaranga nayo ni ibikoresha abantu bakoresha Perezida umwe wayoboye igihugu cya Zambia narahageze nsanga hari ijambo abazambia bakunda kuvuga yarabwiye ngo ntuzarare ngo ntukaje urara utari icyo ushaka mu gihe ufite ubushobozi bwo kukirya ariko kanu ni sawa niba umuntu yumvira ari ry'umutima we nibineza neza bye byagura Barabbas ahubwo azagura eshatu byaba ari uburenganzira bwe niba ntawe yibye ntahantu uri bizamufata akaba atanyereje umusoro wa leta yasoze kamemu ntacyo byangije kandi reka nkubwire ntabwo wagura Barabbas ntacyo ushigaje kuri konti nizera ko utasaba kredi muri banki ujye kuyigura kabiri nanone ugera kuri urwo rwego wumva ko ari urwo rwego uhagazeho umuntu ateka mu gikoni cye ibingana n'urwego rwe uyu munsi hari harahantu ushobora kugera ku meza muri salo nigeze kujya ahantu gusura umuntu w'umukire kera nkiri nzahari ngeze ku rupangu ngiye kubona mbona porotayi irifunguye yinjira mu gikuta subira inyuma niruka bandeba bari muri salo kuri za kamera baza kumubwira ati humura nongeye nsubiye inyuma mbona porotayi irifunze naho ntabwo nari nzi ko za telekomande zifungura porotayi nari umuturage mu mutwe sinari mbizi ako nakambira ninjiye ku meza yabo nahasanze ameza nibwo bwa mbere nari mbonye inteko zitandukanye zuzuye ameza iyo wariye nabi ugira ngo n'ahandi hose bariye nabi iyo udafite ubushobozi ugira ngo n'abandi bose ntibabufite kame ubundi umuhanzi ni iki ugomba kumenya ibimenyetso biranga umuhanzi wazamutse hari umuhanzi utatumira abandi bahanzi bitewe n'urwego ariho iyo uri ku rwego ruciriritse rwo muri muzika utumira abantu baciriritse unakorana n'indirimba abantu baciriritse n'utumira umustari wa South Africa ugatumira umustari wakoze indirimbo ku mugabane y'Iburayi ugatumira umustari wanditse amateka ku mugabane wa Amerika n'uwaziya na Australia azabanza kujya kuri kumbuka nkoranyambaga rebe indirimbo zawe zikurikirwa n'abantu basa gute bameze gute injyana zawe zimeze gute anakurikire wambara iki utunze iki urara he ibyo urabyumva neza iyi modoka yaguze rero ishobora kumuhesha gutumira abandi bari muri Amerika bazigendamo kabiri yanatera abandi bahanzi bagenzi babishyari gukora cyane kugira ngo nabo bazayigereho gatatu ni bimwe mu bimenyetso byerekana yuko Imana iri kuzamura abahanzi bakomeye mu rwego rw'igihugu ibyo biri kumvikana neza hari no mu buryo bw'umwuka hari agatutu tahagararaho usa nabi hari agatuti ku rusengero umuntu ataguha agatuti kiwe usa nabi nubwo waba uvuga umuriro ukamanuka bigusaba kubanza kubaka izina imoto kugendamo uko wambara ukuvuga impano amavuta n'umuhamagaro kugira ngo isi kwemere yego noneho rero niba ati ndakora ibiterane muri stade nkubita umuziki abantu bose baze wangu aba bastari bo bari mu bintu by'umuziki arabanza arenga ubundi pira chenete wambara ni ikintu bafaburitsa aho hirya mu bigogo cyangwa n'izabu orochi areba igikomo wambara kimeze gute areba isaha wambara ko ari umutwaro wa mugani wabo cyangwa arebe ko ari ya yindi size ntuza icuka mu minsi itatu amanuke arebe t-shirt wambara niri kuri topu ikoti wambara riri kuri topu inkweto wambara none se ubundi inkweto inkweto z'aba bastari zigura amafaranga ngahe ni imodoka igenda mu muhanda nawe wacana bika ndabara bariya bari za Amerika za Burayi umuhanzi rero
ni bimwe mu bintu akeneye imodoka nziza kugira ngo yese imihiguye. Inzu nziza ni bimwe akeneye imodoka yese kugira ngo yese umuhigo we. Kandi umaze guha umutima wawe ibyo ushaka ugubwa neza, ibihangano bikaza, ugakora neza, ukanagaruka noneho ukareba n'ibindi. Uwatanga igitekerezo yuko rero yakubaka amavuriro, yakubaka amashuri, yakubaka n'ibindi, ni igitekerezo cyiza cy'umubyeyi, sibyo? Yaba muha ni n'icyerekezo cyiza cyo kumukibura, kumwereka ko ejo ashobora gusaza atakijya kuri seni ngo abyine, akubita umuziki, bya bindi bikazamutunga, ariko nabyo azabigeraho. Nitwe rero imodoka zakorewe, imodoka zakorewe abantu zigomba kugira abantu. Umunsi mu mujyi wacu wa Kigali tuzadufite barabasi 200-300 zaraguzwe n'abacuruzi mu mujyi wa Kigali, abantu bazigenda mari nyinshi. Ni bimwe mu bimenyetso byerekana ko igihugu cyateye imbere. Hari igihugu nagiyemo mpagarara mu mujyi wabo nditegereza n'iyinda hano mwitegeye muri rompo yawo, ukabona imodoka zica muri icyo gihugu, ugahita ubona imyumvire y'abanyagihugu n'ubukene buri mu gihugu n'uburyo iterambere ritarabageraho. None se ahubwo nigeze kumva makuru sinya afite neza ko abantu bazajya bagura imodoka zihenze bazajya bagabanyirizwa imisoro cyangwa se bakayikuraho, ntabwo mfite amakuru meza. Bagambiriye mu gihe dufite babashyitsi muri ya manama menshi abera I Kigali mpuzamahanga y'ibihugu kugira ngo babone imodoka zitwara abantu mu buryo bworoshye. Ntabwo rero njyewe mbibona nk'ibyishimo niba hari umuntu ushobora kugira vewiti 50 akagira vewiti 50 ziri mu kazi, urumva vewiti 50 zirimo za burabasi zingahe, undi akagira vewiti 12, ukazasanga niba habaye inama mu gihugu uriya muntu ni uriya amafaranga wenyine. Byaba byiza Berusi Merudi agize 5 umunsi habaye inama akagenda muri 3 zigakorera amafaranga. Byaba byiza Joseph agize 7 cyangwa 10 nanjye kuri ayo mafaranga, bariya abantu bafunze izo modoka bakodesha nanjye nkajyaho kugura iyo modoka. Ntibibi ntambara hari ahantu ugura barabasi, hari ubwo wagura barabasi na leta ntimenye ko wayiguze, nitangaza makuru ntibabimenye ko wayiguze. Bitewe n'iki igihugu kirakize amafaranga barabasi n'imodoka nk'izindi? Urumva rero ikibazo gihari buriya kiba cyashakuje nuko ari Bruce Melody wa wundi wize ya mashuri bajya bavuga uvuka hahandi wabanye n'abahanzi muri bwa buzima ugeze kuri urwo rwego, birasakuza rero. Impamvu bisakuza nuko bumva ko bitamukwiriye, birasa nka bimwe bya Yongwe ngo Yongwe yashinze televiziyo, Yongwe yashinze ibinibi, bakumva ko bitankwiriye. Bikwiriye abanyarwanda kugura izo modoka n'izindi zihenze kuko zakorewe abantu, mu bantu zakorewe harimo n'abanyarwanda. Hanyuma nshimiye Aposto n'umushumba, n'umuntu nishimira kuganira nawe. Iyo twaganiriye abantu benshi cyane barabikunda, hari abakizwa, hari abamuhamagara bishimye, nanjye hari abanyandikira bishimye ko naganire nawe. Ndagushimiye ko uyu munsi wemeye ko tuganira na none uyu munsi Aposto. Reka nanjye nshimire abatwumva, mbabwira ngo ayidigire mini dig. Kwiyubaka kugera kuri ibyo bihambaye ni inshingano za buri munyarwanda hari hose mu gihugu, no gushora imari no kuza kubaka igihugu cyiwe. Numero yanjye ni 0788 54 11 18. Imana ibahe umugisha.